ni umukobwa witwaga Julia wari ufite imyaka 23. Yakoraga akazi ko kwakira abakiriya muri hoteli iciriritse, agahembwa umushahara utari mubi ariko nanone utarenze. Yibanaga mu nzu yakodeshaga, ubuzima bwe ari nk'ubw'abandi bantu benshi baba bihiringa ngo babashe kubaho. Ariko hari ikintu kimwe cyamutandukanyaga n'abandi bose. Ntiyashoboraga kubona umuntu ufite ikibazo ngo amwirengagize. Umuntu wese wamuganyiraga amubwira ko ari mu ngorane, yahitaga yumva amugiriye impuhwe ku rwego rw'aho yageraga kumva umutima umuriye. Nta muntu wajyaga umusaba amafaranga ngo amwangire, kabone niyo yabaga asigaranye yo kurya uwo munsi gusa. Iyo umuntu yamuguzaga amafaranga ababaye, yashoboraga kuyaguza undi nawe hanyuma akamuguriza. Iyo yabonaga umukozi umugenzi wananiwe, niwe wamusimburaga agakora amasaha y'ikirenga adasabye amafaranga y'inyongera, kuko yumvaga atakwirengagiza umuntu ubabaye. Abaturanyi bamuzaniraga abana babo ngo ababasigaranire mu gihe bagatagiye ku kazi, kandi ntiyabigiragaho ikibazo nubwo byamubuzaga kuruhuka. Hari n'abamuguzaga amafaranga bavuga ko bazayamwishyura mu mushahara ukurikiyeho, ariko amezi agashira andi agataha batongeye no kumuhamagara. Iyo yashakaga kubibutsa, umutima uramubuzaga akibwira ati reka mbe ndetse wenda nabo baracyafite ibibazo. N'abavandimwe be bari baramumenyereye. Iyo umwe yaburaga amafaranga yo kwishyura ishuri, undi akabura kwivuza cyangwa akagira ikibazo icyo ari cyo cyose, ijambo rya mbere ryavugwaga ryarire, hamagara Julia ntiyakwanga kugufasha. Ndetse n'abasore bamuteretaga bamwe ntibamukundaga by'ukuri, bamubonagamo umuntu woroshye, bazi neza ko icyo bamusabye cyose atakugira kibima. Hari n'igihe Julia yatangaga amafaranga y'ubukode kugira ngo afashe abandi, kandi buri gihe akabikora yumva ari ugukorera Imana. Umunsi umwe yahuye n'umusore witwaga Kevin. Baraganiriye basanga bose bakunda gusoma ibitabo no kujya gusenga. Batangiye kuvugana buri munsi, maze nyuma y'ibyumweru 2 Kevin amuhamagara nijoro arira. Yaramubwiye ati mama arwariye mu bitaro, bamutumye umuti w'ibihumbi 50. Nagerageje gushaka ahantu nyakura ndayabura, ndumva ngiye gusara. Julia nigeze abanza kubitekerezaho. Yaribwiye ati sinakwirengagiza umuntu ubabaye. Itegeko rya kabiri ni ugukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ari nka mama wanjye nabigenza nte. Bukeye yafashe amafaranga yari yarabikiye kwishyura ubukode bw'inzu arayamwoherereza yose. Kevin yaramushimira amubwira ati sinzabyibagirwa, Imana izakwiture. Hashize icyumweru Kevin yaragisubiza ubutumwa bwe. Nyuma y'ukwezi Julia yamenye ko yamubeshyaga. Nta mubyeyi urwariye mu bitaro yari afite, ahubwo ayo mafaranga yakoresheje yongeranya ngo agure moto yo gutangiza akazi. Icyamubabaje kurushaho ni uko yamubuze no kuri telefone niyongere no kumubona ukundi. Nyirinzu nawe yatangiye kumwishyuza ubukode. Kubera ko nta mafaranga yarasigaranye, yamaze iminsi yihishahisha, agataha bwije cyane cyangwa akabyuka kare nyirinzu atarabyuka ngo kugira ngo atamubona. Gusa byarangiye abonye utundi dufaranga aramwishyura, ubuzima burakomeza. Ntiyashoboye kwigira ku byamubayeho. Nyuma y'amezi make gusa, inshuti ye yitwaga Jemimo yamusanze irira. Yamubwiye ko yabonye amahirwe yo kujya mu mahugurwa ari kwihesha akazi keza, ariko ko yasabwaga kwishyura amafaranga mu masaha make, bitaba ibyo umwanya ugahita uhabwa undi. Julia yarebye amafaranga make yari yarazigamye yo kugura ibikoresho yari akeneye mu rugo, ayaha Jemimo yose. Jemimo yaramusezeranyije ati nimara gufata amafaranga y'ukwezi kwa mbere, nzahita nkwishyura kandi nzagushimira. Nyamara akimara kubona ako kazi yahise ahindura imyitwarire. Iyo Julia yamuhamagaraga ntiyitabaga, yamwandikira ubutumwa akabureba gusa, nyuma aza no kumubwira ati ntabwo nshaka gukomeza kumbaza ayo mafaranga, niba waramfashije wabikoze ku bushake. Julia yararize ariko arongera ariyumanganye. Hashize igihe gito haje undi musore witwaga Eric bari barahuriye mu rusengero. Yaramuganirije amubwira ko afite umushinga mwiza wo gutangiza ubucuruzi, ariko ko yabuze igishoro. Julia yizeraga ko gufasha umuntu gushaka akazi cyangwa kwiteza imbere ari kimwe mu bikorwa byiza cyane. Yamugurije amafaranga yari amaze igihe akusanya, ndetse amufasha no kugura telefone nshya kugira ngo azabashe kuvugana n'abakiriya. Eric amaze gutangira kunguka, nawe yese agenda amwitarura. Igihe Julia yamusabaga amafaranga ye, yaramusetse aramubwira ati ubucuruzi bwanjye ntabwo buragera ku rwego rwo kukwishyura. Nyuma yaho niyongeye no kumusubiza. Ibyo byose byarabaga, ariko umutima wa Julia ntiwahindukaga. Iyo yabaga ari wenyine, yafunguraga Bibiliya agasoma amagambo amukora ku mutima yo gukunda mugenzi wawe no kugirira neza ababikeneye. Yaribwiraga ati ahari abo bantu si babi, ahubwo ibibazo nibyo bibahindura. Nanjye ndamutse ndi mu mwanya wabo, nshobora kumera nkabo kandi wenda atari njye. Buriya nabo si bo. Uko niko yakomezaga gutanga ibyo yari afite, rimwe na rimwe akibagirwa burundu. Abantu bose bamwitaga umumarayika, bakamushimira umutima mwiza yagiraga, akumva ayo mashimwe akwiriye kujya ku Mana imuha buri kimwe. Umunsi umwe yahuye n'umugore witwaga Chantal baririmbanaga muri korari. Yamusanze arira cyane, amubwira ko umugabo yafashwe n'indwara itunguranye, ko banki igiye guteza cyamunara inzu yabo kubera ko tishyura inguzanyo, kandi ko haburaga amafaranga make ngo ikibazo gikemuke. Julia ntigeze ashidikanya. Yafashe amafaranga yari amaze amezi menshi azigama, yose yaha Chantal. Chantal yamufashe mu maboko ararira, aramubwira ati ndagusezeranya imbere y'Imana, nkibona amafaranga ya mbere nzayakwishyura. Amezi 2 ashize, Julia yumvise ko Chantal n'umugabo we baguze imodoka. Yaramuhamagaye amusaba amafaranga ye. Chantal amusubiza mu ijwi rimeze nabi ati Julia, ubu nta mafaranga mfite,
tegereza. Kuva uwo munsi ntiyongeye kumwitaba. Umunsi umwe nyirinzu yaraje arakomanga, Julia arakingura, amurebye mu maso aramubwira ati, Julia, umaze amezi 2 utarishyura ubukode. Nakwihanganiye bihagije, ariko nanjye iyi nzu mfasha kwishyura banki. Ndagusaba ko mu minsi 3 gusa amafaranga yaba yabonetse. Julia yaramwinginze amusobanurira ko hari abantu yagurije amafaranga bakaba bataramwishyura, bityo ko yamwongeza igihe. Nyirinzu yamuteze amatwi, ariko amuha iyo minsi 3 ya nyuma nta kintu yahinduyeho. Julia yahise atangira guhamagara abantu bose yari yaragurije amafaranga. Uwa mbere yamubwiye ko azamwishyura mu kwezi gukurikira, undi amubwira ko ubucuruzi butagenze neza. Hari n'uwanze kumwitaba. Amaze iminsi 3 ashakisha amafaranga akayabura, yasabye mugenzi we bakoranaga kumuguriza, nawe amubwira ko atabishobora. Kubera ko atashakaga gusohorwa mu nzu, yagurishije telefoni ye nini kugira ngo abone amafaranga yo kwishyura ubukode. Amafaranga yabonye ni yari menshi, ariko yabashije kwishyura, asigara nta telefoni nziza agifite kandi nta mafaranga na make asigaranye. Nyuma yo gusigarana agatelefoni gato ka gatushi, yabonye ko buri gihe abandi bagize ikibazo ari witangira, ariko ikibazo cyaba kibaye iki ntihagire n'umwe umuba hafi. Ku kazi nabwo bamaze kubona ko atajya yanga akazi, batangira kujya bamuha n'imirimo y'abandi. Iyo umwe yavugaga ko arwaye cyangwa ko ananiwe, umuyobozi yahitaga avuga ati, mubihe Julia, we ntiyakwanga gufasha umuntu. Yakoraga amasaha menshi kurusha abandi, ariko agahembwa nk'uko bisanzwe. Inshuti ze nazo zamwibukaga gusa iyo zagiraga ibibazo. Nyuma y'ibyumweru bike, ubuzima bwa Julia bwasenyutse kurushaho. Umushahara we washiraga ataranawufata kubera amadeni n'ibyo yabaga yarasezeranyije kwishyura. Hari iminsi yajyaga ku kazi yanaburaye, akarya kuri hoteli saa 6, ku mugoroba akanywa amazi gusa kugira ngo yihangane kugeza bukeye. Amaherezo nyirinzu yaraje, amubwira ko ashaka umuntu uzajya amwishyura neza. Julia yari yaramwishyuye amadeni yose, nuko kwezi ari kubamo yarakwishyuye, ariko nyirinzu yabonaga azamuteza ibibazo. Yamuhaye iminsi 15 yo kuba yashatse indi nzu, kuko ukwezi kwe kwari kugiye kurangira. Julia ntiyari afite amafaranga. Kwimuka akajya mu yindi nzu nshya byari kumusaba amafaranga menshi, kuko ntiyari kuyijyamo ngo yishyure ukwezi kumwe gusa kandi akiri mushyashya. Yagombaga kwishyura amezi 2 nibura cyangwa se akishyura 3. Kugira ngo bishoboke, yagurishije agateleviziyo gato, agurisha intebe, ngo wenda nta imbwa zongeranye yimuke. Icyamubabazaga kurushaho nuko abantu bose yari yarafashije babaye nk'abatamuzi. Yamagaye bamwe basaba kumuguriza udufaranga duke, bose bamusubiza ko nta mafaranga bafite. Nubwo yaramaze kugurisha ibintu bye, abona ko kwimuka bishoboka, yibazaga niba ubwo buzima azabushobora kuko nta andi mafaranga ari gusigarana. Habura iminsi 8 ngo ya minsi 15 bamuhaye irangire, ariko icyumweru atagiye mu kazi, yicaye iwe mu rugo amaso yuzura amarira. Yaribajije ati, kuki gukora ibyiza ari byo binteje ibi byose? Mu mutima yagize igitekerezo cyo kwiyahura akava ku isi, atangira no gutekereza ku kuntu yabikora akiyahura. Gusa ako kanya yibutse ko ubuzima ari impano y'Imana kandi ko kwiyambura ubuzima nabyo Imana ibyanga. Yafunze amaso arira cyane, asenga bucece ati, Imana, sinshaka gupfa, ariko sinzi uko ubuzima nzakomeza kububamo. Kugira ngo atiyahura, yavuye mu rugo ajya gutembera, yicara ku gatebe kari iruhande rw'umuhanda ngo nibura arebe uko abantu n'ibinyabiziga batembera. Mu gihe yarahicaye, hari umukecuru waje kwicara iruhande rwe, amusoje abona amaso yatukura kubera amarira yari amaze igihe arira. Yaramubajije ati, hari ikintu kiremereye umutima wawe? Julia yabanje kumwenyura bya nyirarureshwa, ashaka kuvuga ko nta kibazo afite, ariko amaso ye yaramugambaniraga. Yaribwiye ati, nimba imubwira atanzi nanjye ntamuzi, biramfasha kuko ntazamunuka nkwirakwiza mu bantu, wenda byamfasha no kuruhuka. Ahereye ku izina rye, yatangiye kumubwira amateka ye yose, kuva ku bantu yagurije amafaranga niwe yagarure, kugeza kuri uwo mwanya yaramaze gutekereza kwiyambura ubuzima, ariko agatinya gucumura ku Mana. Arangije kuvuga, umukecuru aramubwiye ati, mwana wanjye, reka nkubwire ikintu. Ikibazo cyawe si uko uri umuntu mwiza, ikibazo ni uko utazi kurinda umutima wawe. Uri umwana mwiza cyane, ariko ubayeho nk'aho ari wowe wenyine washyizwe ku isi kugira ngo ukemure ibibazo bya buri wese. Ese wigeze wibaza niba abo bose uhangayikira, abo bose wafashije, hari umunsi wa rimwe bigeze barara batekereza ko wakanguka ufite amahoro? Wigeze ubona n'umwe wagurishije telefoni ye kugira ngo akwishyurire ubukode? Igisubizo ni oya. None se ni ukubera iki? Si uko abo bose ari babi, ahubwo buri muntu yita ku buzima bwe mbere ya byose. Nawe niko wakagombye kubigenza. Julia yahise amuca mu ijambo ati, ariko tugomba gukunda mugenzi wacu nk'uko twikunda no gufasha ababikeneye. Umukecuru aseka ati, nibyo rwose, kandi nibyo nanjye nemera. Ariko mbwira, iyo bavuze ngo nk'uko wikunda, uko kwikunda ubyumva ute? Niba utikunda se, uzakunda undi mu buhe buryo? Ni ugukunda undi nk'uko wikunda. Uko wikunda nibyo bibanza. Ese uramutse usigaranye umugati umwe gusa, kandi abana bawe cyangwa wowe ubwawe ushonje, wawuha uwo muntu wundi, mwebwe mukarara mwicwa n'inzara? Sinshaka kunsubiza, ahubwo ndibaza, uramutse uwuhaye uwo wundi, waba ukunze nde? Julia yarebye hasi, umukecuru arakomeza ati, Imana ntiyigeze isaba umuntu gusenya ubuzima bwe ngo ni ukugira ngo yubake ubw'abandi. Niba wemera Yesu koko,
urabizi neza ko yagaburiraga abantu, ariko hari n'igihe ajyaga ahantu hiherereye akaruhuka ari wenyine akabahunga. Yafashaga abantu nibyo, ariko ntiyakoraga ibyo bamusabaga byose. Hari n'abantu bamusabaga ibintu ntabikore kandi abishoboye ijana ku rindi. Kuki yangaga kubikora? Nuko n'ineza igira imipaka. Julie ati ibyo uvuga nibyo, ibyo bintu ni ukuri. Nawe tereka ngusobanurire neza. Yesu hari igihe abantu bamushakaga ari benshi ngo akomeze kubakiza no kubigisha, ariko we akajya ahantu hatuje ari wenyine agasenga. Abigishwa be bigeze kumubwira bati abantu bose bari kugushakisha. Yarabasubije ati tujye no mu yindi midugudu kuko ari cyo naje gukora. Ntiyigeze yemera kuguma aho abantu bashakaga ko aguma kuko yari azi intego ye. Hari n'igihe yari amaze kugaburira abantu ibihumbi, babonye ibitangaza yakoze bashaka kumufata ngo bamugire umwami, ariko Yesu yarabasize azamuka wenyine ku musozi. Yanze gukora icyo abantu bashaka. Ikindi kandi ntiyakijije abarwayi bose bo muri Isirayeli. Hari aho yagiraga agakiza umuntu umwe, abandi akabasiga agakomeza urugendo rwe. Ibyo si ukubura urukundo, ni uko yari azi ko umuntu umwe adashobora gukora ibintu byose mu gihe kimwe. Nubwo yari afite ubushobozi bwo kubikora, si cyo cyari igihe gikwiriye. Julie yikije umutima. Umukecuru arakomeza ati uzi ikintu ukeneye? Nawe ati ni ikihe? Umukecuru ati ukeneye kuba umugome. Ntukwiriye gukomeza kwitwa umuntu mwiza gusa, ahubwo ukwiriye kwakira kwemera ko bakwita umugome kandi byaba ngombwa bikaguhama, kuko mu mico myiza yose ufite kuba umugome nicyo kiburamo. Julie yatangaye ati simbyumva. Kuba umugome? Nawe ati hari abantu bazakwita umugome umunsi wa mbere uzaba uvuze oya, ariko ukwiriye kumenya ko hari amagambo atatu arinda ubuzima bw'umuntu. Ayo magambo ni oya sindabikora, irya kabiri ni oya sinabishobora, irya gatatu ni oya yonyine. Umuntu utinya kuvuga oya hari ubwo bamaze kuvuga yego ku mibabaro yose. Mbere na mbere ntukagurize umuntu cyangwa ngo umutize ikintu utiteguye kukibura burundu. Niba ushaka kuguriza umuntu amafaranga, ujye ubanza wibaza uti ese aya mafaranga ninyamuha akayanyambura, nzakomeza kubaho kandi ntahungabana? Ese iki kintu mutije acyangije cyangwa akakinyima nahungabana? Niba igisubizo ari oya, ntuzayamugurize, ntuzakimuhe. Mu gihe umuntu akubwiye ko ari ikibazo cyihutirwa ariko kumufasha kwawe bikaba byagusiga mu kindi kibazo gikomeye, uzamubwira uti mbabarira sinabishobora. Narakara nuko azaba ashaka kugukoresha. Umuntu ugukunda by'ukuri akubahira ubushobozi bwawe, akubaha aho bugarukira. Hari abantu bakunda kubwira buri wese ibibazo byabo, ariko bo ubwabo bakaba badashaka igisubizo, ahubwo bakaba barwaye indwara yo kugirirwa impuhwe no gushaka kubona abandi babafashije. Iyo umenyereje abantu kubakemurira ibibazo byose, ubambura amahirwe yabo yo gukura no kwiga kubyikemurira. Hari igihe gufasha umuntu aba ari ukumureka akiga kwikorera umutwaro we. Ntukibwire ko isi izahagarara kuko wanze kuguriza umuntu amafaranga. Julie ati none se ubwo nzaba nyiri umuntu mwiza? Umukecuru ati uzaba urushijeho kuba mwiza ahubwo, kuko uzaba ufasha abantu ufite amahoro aho kubafasha ufite intimba. Nta kamaro ko gucanira abandi amatara kandi inzu yawe iri mu mwijima. Ntabwo byaba byiza kwitwika kugira ngo abandi bote. Iyo ukodesha ubundi uhera ku kwishyura ubukode bwawe, ukarya, ukazigama, ukagura ubwishingizi bw'ubuzima, ukaba ubitsa amafaranga yagutabara mu bihe bikomeye, hanyuma ibirenze kuri ibyo bikaba ari byo ufashisha abandi. Ntuzemere ko abantu bahora bavuga ngo uri umwana mwiza kandi ari wowe urarurira. Ikintu kibi kurusha ibindi ni ukuba ushaka gushimwa n'abantu. Abantu bazagushima igihe uri kubafasha, ariko nibamara kukumaraho utwawe bazakubona nk'igisheke cyashizemo amazi, bakubone nk'igikatsi cyashizemo amaganura, bajye gushaka abandi. Ntugaharanire kuba umuntu abantu bose bakunda, ahubwo uzaharanire kuba umuntu Imana yemera kandi nawe ukabaho ufite amahoro. Ikindi, jya wibaza ikibazo kimwe mbere yo gufasha umuntu. Ese ndaba ndi kumutabara cyangwa ndaba ndimo kwisenya? Nubona uri kwisenya, uzamenye ko atari igikorwa cy'urukundo, ahubwo bizaba ari ukwibagirwa ko nawe ufite agaciro. Kandi hari ikindi nshaka kukubwira. Kwanga kubabaza abantu kwawe bizatuma umusore uzaza ashaka ko muryamana nawe wanga kumubabaza, umufashe umukemurire icyo kibazo maze agutwike inda utangire kunanirwa kurera umwana. Julie yarasetse gusa aramubwira ati oya, ibyo byose nabikora kuko Imana yanga gusambana kandi nubaha Imana. Umukecuru ati ubwo n'ubuntu bikomeye Imana yakugiriye. Tekereza iyo warabyaranye n'umwe muri ba basore bagushutse, ubu wari kuba ufite n'undi mutwaro. Hari ibyakubayeho bikakubabaza, ariko hari n'ibindi Imana yakurinze utigeze ubona. Julie yaramubajije ati none se ni bande umuntu aba akwiriye kwemera kwitangira? Ni ukuvuga ko mu buzima nta muntu n'umwe nakwemera kubanza imbere y'inyungu zanjye? Ese abantu bose, yaba uwo tuzashakana, abana, ababyeyi cyangwa umuryango n'inshuti magara, nzabafate nka rubanda? Mbwira, nta bantu nkwiriye kwemera nkarangiza ubuzima bwanjye ku bwabo? Umukecuru ati oya, ntawo. Nta muntu ukwiriye kurangiriza ubuzima bwawe. Hari abo ukwiriye gukunda kurusha abandi, ukabitangira, ukabakorera byinshi, ariko ntukwiriye kwisenya ku bwabo.
Umuntu ugukunda by'ukuri ntiyifuza ko wumva kugira ngo wiyunguke. Niko ubuzima bumera. Ubanza uhagarare neza ubone uko uhagurutsa umuntu uri hasi. Uburyo bwiza bwo gufasha abo ukunda si ukurimbukana nabo, ahubwo ni ukuba ufite imbaraga zo gukomeza kubafasha mu gihe bibaye ngombwa. Ikibazo si ukumenya uko ukwiriye gukunda cyangwa gufasha. Ikibazo ni ukumenya aho ugomba kugarukira. Umwana ukiri muto hari igihe wemera kubarara kugira ngo warye. Uwo mwashakanye hari igihe umwe yigomwa kugira ngo undi amere neza, ariko nabwo ntihagire usenya undi. Ababyeyi bawe bo uba ukwiriye kubitaho uko ushoboye kose. Ni kimwe n'abo muvukana, ariko kwitanga ntibivuga kwemera ikintu cyose. Wibuke ko iyo upfuye upfa wenyine ugapfa ukwawe. Na nyoko wakubyahatirizwa kudaheranwa n'agahinda kakira ubuzima utarimo. Ubwe burakomeza kandi akihatira kwiyakira akakwibagirwa. Akomeza kubabara n'ibyo, ariko yakwibuka ntarire. Agira akabyakira nk'amateka mabi gusa, agahangikishwa n'ibiriho ntashake gusubira ku byahise nawe urimo. Aba yarabuze benshi nawe uba ugiye mu mubare. Ikunda ukiriho rero. Naho inshuti, abavandimwe, abo mukorana n'abaturanyi, ubafasha uko ubushobozi bwawe bungana. Iyo utanze ibyo usigaranye byose, ejo uhinduka uwo abandi bagomba gutabara. Imana ntiyaduhamagariye kuba ibitambo by'abantu bose, yaduhamagariye kuba abanyabwenge mu rukundo. Fasha, ariko ufashe ufite aho ugarukira, kuko n'umugezi utagira inkombe urangiza ugateza umwuzure wo kuhira imyaka. Imvura nyinshi ni uko. Imvura iba ikenewe n'imyaka, ariko iyo ibaye myinshi irayangiza. Yarakomeje ati, Julia, mbere yo kwemera icyo umuntu agusabye, jya ubanza wibaza uti, ese yaba ari njye urimo ibibazo nk'ibi, yari kwemera kwigomwa atya akankorera ibyanjye by'akabireka? Si uko uba ugomba guhora witura abantu ibyo bagukoreye, ahubwo ni uko icyo kibazo kigufasha kumenya niba uri imbere y'umuntu ugukunda cyangwa niba uri imbere y'umuntu ukubonamo uburyo bwo kugera ku nyungu ze gusa. Hari abantu bagusaba ibyo bo ubwabo batakugira bakorera undi muntu nawe urimo. Iyo ubibonye umenya ko ikibazo atari ukugira impuhwe, ahubwo ko ari uko bagukoresha. Umuntu mwiza agira umutima wo gutanga, ariko akagira n'ubushishozi bwo kumenya uwo aha, icyo atanga n'igihe agitangira. Niba ubonye ko uwo muntu atakugira kuri ibyo wowe agusaba ngo abigukorere, si icyaha kumubwira uti mbabarira sinabishobora. Hari abantu bagufata nk'ikiraro cyo kwambukiraho, barangiza bakagusiga hakurya. Julia amurebye amarira atemba ku matama, ariko noneho ntiyari agahinda, yaratangiye guhumuka. Umukecuru amufashije kwihanagura, arakomeza aramubwira ati, nanjye mfite inzu zikodeshwa, hari akazu gato mfite karimo ubusa. Ngwino ubane nanjye mu gihe uzaba ukirwana no kongera guhagarara wemye. Ntiwongere gutekereza kwiyahura. Isi ntiyakubabaje kuko uri mwiza, ahubwo yakubabaje kuko utigeze uyereka aho imbibi zawe zigarukira. Guhera uyu munsi jya umenya ko kuvuga oya atari icyaha. Hari igihe biba ari bwo buryo bwonyine bwo kuvuga yego ku buzima bwawe. Julia rero yaramubwiye ati, uyu munsi nibwo bwa mbere numvise umuntu utanyigisha uko nafasha abandi, ahubwo akanyigisha uko nanjye nakwibera umuntu nkeneye. Umukecuru aramuhobeye, barahagurukana, bafata inzira baratahana. Julia yemeye kujyana nawe arara iryo joro. Nyuma yahimuriye ibintu bye, maze ubuzima bwe butangira guhindura icyerekezo. Umukecuru amuhaye icyumba, amuha chambrette, aramubwira ati, ntacyo uzanyishyura. Julia yahise apfukama hasi ararira, yumva ari ubwa mbere hari umuntu umufashije nta nyungu amushakaho. Yabibonagamo ukuboko kw'Imana. Yaribwiye ati, ahari Imana ntiyibagiwe ibyiza nakoze. Wenda uyu mukecuru nicyo gisubizo cy'amasengesho yanjye. Mu minsi yakurikiyeho yatangiye gushyira mu bikorwa inama yari yarahawe. Umunsi wa mbere mugenzi we bakoranaga yamuhamagaye amubwira ati, Julia, nguriza 50,000 nzakwishyura ku mushahara ukurikira. Julia yabanje kumugirira impuhwe, yumva ababajwe n'ibyamubayeho, ariko yibutse ko yahoraga yemera, arihangana aramusubiza ati, mbabarira sinabishobora. Uwo yaramubwiye ati, warahindutse, sinari nzi ko usigaye wikunda, ukanyuma amafaranga koko n'ukuntu nyakeneye. Julia yumvise ayo magambo amukomeretsa cyane, ariko nihinduye icyemezo. Nyuma y'iminsi mike undi muturanyi yaramubwiye ati, nsigaranira abana banjye kugeza nimugoroba, kuko wowe nta kazi ufite uyu munsi. Julia yaramusubije ati, mbabarira uyu munsi ndaruhuka. Uwo muturanyi yise agenda yivovota avuga ati, uyu mukobwa ni umugome pe. Hari n'umuvandimwe wamuhamagaye amusaba amafaranga y'ishuri, aramubwira ati, icyo nshoboye ni ukukwereka wowe wakaka inguzanyo cyangwa ugasaba akazi, ariko amafaranga yose nyafite yo gutanga. Nawe yararakaye aravuga ati, iyo ubayeho neza wibagirwa umuryango wawe. Ku kazi umuyobozi yongeye kumubwira ati, Julia, ongera ukore akazi ka mugenzi wawe ngo yagize akabazo. Amwubashye, Julia yaramubwiye ati, oya, ndakora akazi kanjye gusa. Niba mushaka ko nkora amasaha y'inyongera, muyampembere nk'uko amategeko abiteganya. Sebuja yahise agenda, abandi basigara bavuga bati, uyu mukobwa yarahindutse, yabaye umugome. Hari n'abasore bongeye kumwegera bamuganiriza neza, umwe amusaba amafaranga yo gushyira mu mushinga, undi amusaba ko bajyana mu rugendo akishyura byose. Julia arasubiza ati, oya,
Umusore yaramubwiye ati ntuzi uko bakundana, nawe amwenyura ati urukundo ntirusaba ko umuntu yisenya. Buri nshuro yavugaga oya umutima waramuryaga akababara, akumva atakabikoze, akumva yabafasha, ariko uko iminsi yashiraga niko yabonaga amahoro. Umukecuru amubaga hafi nk'umubyeyi nyawe, bajyanaga gusenga, bagateka, bagasangira, bakaganira nimugoroba, akamwigisha gucunga amafaranga no gutegura ejo hazaza. Ntiyigeze amwaka y'ubukode, nyamara yakomezaga gukodesha izindi nzu ze bakamwishyura. Yahoraga amubwira ati ibi sinabigukoreye kugira ngo uzanyishyure, mbikora kuko hari igihe nanjye nagiriwe neza nkiri muto. Ikindi nakozwe ku mutima nuko wagize neza mu gihe cyashize, ndetse na n'ubu uracyagira neza, ufite umutima mwiza, niyo mpamvu nagufashije. Julie yatangiye kwizigamira buri kwezi. Amafaranga ahoraga atanga afashe indashima n'indyarya yayashyize kuri konti ye. Nyuma y'umwaka umwe gusa yahise atangira ubucuruzi, areka gukora kuri hoteli, atangira kubona inyungu zirenze umushahara. Hashize undi mwaka yabashije kugura ikibanza, nyuma yubaka inzu ye bwite kandi ari umukobwa. Yashoboraga gufasha abantu, ariko akagendera ku nama umukecuru yamugiriye, uwagurije ubwo akaba azi ko amufashije ntatekereze ko azamwishyura. Amafaranga yashoboraga guheba burundu kandi ubuzima bwe bukaguma mu murongo. Niyo yagurizaga umuntu, ndetse akareba wa muntu wamuguriza nawe mu gihe yagize ikibazo. Icyamushimishaga kurusha ibindi si inzu, ahubwo nuko yayubatse atagujije kandi ataririye abandi. Iyo nzu niyo yimuriyemo ubucuruzi bwe, areka gukodesha, asubiza uwo mukecuru inzu ye, ashyiramo abandi bantu bamwishyura amafaranga, akajya haza aje kumusura gusa. Abantu benshi bamuvuyeho kuko batari bagishoboye kumukoresha ibyo bashatse, ariko abasigaye bari abantu bamukundaga by'ukuri. Nta n'umwe wari ukimwibuka ari uko afite ikibazo gusa. Mu gihe kimwe haje umusore witwaga Razimu, atangira kumukunda kubera ubushishozi bwe, ntiyigera amusaba amafaranga cyangwa ngo amukoreshe uko ashaka. Ahubwo iyo Julie yashakaga kwitanga bikabije, Razimu yaramubwiraga ati ibuka ibyo wigiye ku mukecuru, yarakubwiye ngo ujye ufasha ariko ntiwisenye. Icyo gihe Julie yarebaga umukecuru akamwenyura, akumva ko Imana yaramusubije isengesho rye mu buryo atari yarigeze atekereza. Yari yarambuwe amafaranga n'abantu benshi, ariko Imana imuha umuntu umwe wari ufite agaciro karenze mu mafaranga yose. Nibwo yasobanukiye ko hari igihe ibyiza ukorera abantu bitishyurwa n'abo wabikoreye, ariko Imana ikakwitura ikoresheje umuntu utigeze utekereza, kandi ko rimwe na rimwe ijambo rito rya oya ari ryo ririnda inzozi Imana yagushyize mu mutima. Umukecuru yakomezaga kumubwira ati ntabwo nakwigishije kuba umugome, nakwigishije kwikunda utaretse no gukunda abandi. Koko kuba umwana mwiza ntibyishyura inzu. Kugira umutima mwiza udashyizeho imipaka bituma uhinduka igikoresho abantu bakoresha kugeza igihe usigara uri ubusa gusa. Gufasha abandi ni byiza, ariko ntibigomba kugusenyera ubuzima. Kuvuga oya mu gihe bikwiriye bamwe babyita ubugome, ariko si ubugome, ni ukurinda ubuzima bwawe kugira ngo ubashe no gukomeza kugirira abandi akamaro. Njye nitwa Murukari. Nimureke twemera abantu bamwe tubwiye oya batwita abagome, aho kugira ngo batwite abana beza, ariko ejo tuzisange batuvuyeho kuko ntacyo tuzaba tukimbariye. Aho kugira ngo badukunde batumareho ibyacu, batwita abagome kuko batabitumazeho.